Iyi ni radiyo ijwi ry'Amerika. radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Mu Burundi mutwumvira ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na metero 22. Mu Rwanda ni kuri FM 104.3, kuri Facebook na Twitter mudusanga kuri @radio yacu, naho waishatu radio yacu voa.com ni kuri site yacu musanga ibiganiro byacu byose. Hano muri studio ya karindwi ndamubona hari ya Cank ubuhanga bw'ibyuma. Jedone Cyubahiro ni urimo kumfasha kwakira telefone zanyu no gutunganya ibiganiro muri studio ya karindwi hano Washington DC. Jeffrey Mutagomano yamwumva kuri micro. Ikiganiro ni muri Sanga. Muri Isanga ni ikiganiro cy'ijwi ry'Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi ry'Amerika. Je ndi mu ntara ya Muyinga aho bita muri commune Giteranye aho bitatura. Ngiye ndi hano Kampala Uganda. Gende mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Ntuye muri leta ya Colorado, leta zunze ubumwe za Amerika. Mbanje kuramutsa batumire mwadutumiriye. Nawe turagutumiye. Kurikira ijwi ry'Amerika aho uri hose, haba kuri radio, kuri telefone no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye. Ntuziheze, urararitswe buri munsi saa 10. Ikiganiro ni muri Sanga, iri nijwi ry'Amerika nk'uko bisanzwe rero buri munsi saa 10 tuba turi kumwe mu kiganiro nk'iki. Ikoreshwa rya internet n'imbuga mpuzambaga ryariyongereye cyane mu myaka ishize ku buryo kuri ubu zimaze kumenyerwa nk'igikoresho mu nzego zinyuranye, harimo ibyerekeye ubushakashatsi, ubutegetsi, ubucuruzi n'izindi ngeri zitandukanye. Isano iri hagati ya internet n'abatuye isi muri iki gihe iragenda yishimangira cyane ku buryo mu myaka iri imbere bizaba bigoye gutekereza isi itagira internet, nubwo n'ubu ahenshi ariko bimeze. Gusa iyi sano igenda yiyongera n'imimaro ikomoka kuri internet nayo irushaho kugaragara, uko kandi nakwavuka ibibazo bigendanye nabyo, nko kunanirwa gukoresha internet cyangwa izi mbuga mu rugero rukwiriye, igahinduka nk'ikiyobyabwenge kuri bamwe, nko kugira imyitwarire inyuranye n'iyemewe n'amategeko cyangwa kongera urugomo n'ibyaha mu muryango mugari n'ibindi. Abashakashatsi benshi biganjemo abakoze inyigo kuri iki kibazo mu myaka 20 ishize bemeza ko internet by'umwihariko imbuga mpuzambaga zifite uruhare runini mu myitwarire y'abatari bake muri iki gihe. Mu ruhererekane rw'ibiganiro ijwi ry'Amerika yabateguriye kuri iyi nsanganyamatsiko, mu kiganiro muri Sanga duheruka kugira twibanze ku byerekeye ihohotera cyangwa se ihohoterwa rikomoka ku mbuga nkoranyambaga, icyo ari cyo, uburyo rigaragara kuri izi mbuga, aho ritandukanira n'ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo, n'uburyo rubanda ishobora gukoresha izi mbuga mu bwisanzure hatabayeho gusesereza cyangwa guhohotera abandi. Icyo gihe twari twabatumiriye impuguke mu byerekeye itumanaho n'imenyekanisha, akaba umwe mu baheruka gutsindira ibihembo by'umuntu ufatirwaho urugero mu bakoresha neza kandi bakurikirwa cyane ku rubuga rwa Twitter bari mu Rwanda. Mu kiganiro cy'uyu munsi turibanda ku ruhare rwa internet n'imbuga mpuzambaga mu guha icyerekezo imitekerereze cyangwa imyitwarire ya muntu, cyane cyane abazikoresha. Icyo bimaze guhindura mu bijyanye n'imyitwarire cyangwa imitekerereze n'ibyakorwa ngo umuvuduko w'iri terambere utazamira bunguri ubumuntu mu muryango mugari. Uyu munsi twabatumiriye impuguke mu byerekeye ubumenyi bwa muntu, muganga Albert Gakwaya,
ngo adufashe gusobanukirwa n'ibyerekeye uruhare rw'izi mbuga ku mitekerereze n'imyifatire ya bamwe mu bazikoresha n'ingaruka zimaze kugira ku migenzereze n'imyitwarire y'abatari bake mu muryango mugari. Reka duhite twakira ibitekerezo byanyu kuri iyi nsanganyamatsiko. Duhe ijambo Cyril ku murongo wa telefoni. Ikaze mu kiganiro muri Isanga Cyril. Amahoro cyane. Amakuru Cyril. Amakuru ni meza, turakomeye. Namwe mumeze mute? Turaho cyane. Uherereye he Cyril? Uherereye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kayonza. Aho i Kayonza amakuru ahavugwa n'ayahe? Ni meza rwose, turashima Imana. Hari n'umucyo muri ino minsi, nta mvura ikabije none iri kugwa. Nuko rero wari uhamagaye kubera ino nsanganyamatsiko twari tuvuzeho y'ibijyanye n'imyitwarire y'abantu bakoresha imbuga mpuzambaga. Cyari igitekerezo wenda kudushyikiriza? Yego, igitekerezo nari ngifite. Mbere ya zino by'imbuga nkoranyambaga wabonaga yuko abantu uko bari bameze, imyitwarire, imitekerereze, uko byabaga bimeze kera ntabwo ariho kuri ubu ngubu bisigaye bimeze. Ubona yuko abantu twarahindutse. Abenshi ubona ko duhugiye ku mbuga nkoranyambaga. Umugabo n'umugore usanga umwe ari hariya ari gucatinga n'inshuti, ari kuganira n'inshuti ze, umugore ari kuganira n'inshuti ze. Rimwe na rimwe ugasanga ntibita no ku burere bw'abana. Akenshi nk'umugore akaba arimo aronsa ariko ari kuri chat, ntamenye umwana niba ibere ryavuye mu kanwa, rimwe akaba yamwonsa mu maso cyangwa ibere akarishyira mu gutwi, bitewe n'ibyamutwaye wenda nko kuri WhatsApp, bitewe n'ibiganiro arimo araganiramo. ngira ngo ni ibyo ngibyo bifitanye isano n'impanuka zigenda ziniyongera mu mihanda muri iki gihe. Ubona umuntu agira atya akagenda ashaka kwereka bagenzi be ko atwaye imodoka cyangwa se asa neza, ugasanga yuriye umukoki nako umukingo. Cyane rwose ibyo bintu bigenda bibaho, ugasanga rwose abantu bararangaye cyane. Ugasanga mu kujya gusenga umuntu yagiye gusenga, ariko niba wenda nsengera muri Kiliziya Gatolika, ugasanga umuntu ari mu misa ntakurikiye, ahubwo yibereye kuri chat. Nabyo ugasanga ni ibintu ubona ko biba bitari byiza, nyine bigenda byangiza umuco. Ikindi ni ikijyanye n'imyitwarire. Ugasanga nk'umuntu ibyo abonye kuri interinete usanga ari byo akurikiza. nk'urubyiruko rwa none ari kureba amafoto y'abantu bo hanze, inyogosho, imyambarire, ugasanga ibintu bidahuye rwose. Iterambere ni ryiza, ariko kandi nanone bisaba ko umuntu yirinda gutwarwa naryo, akabanza akazirikana ko ari umuntu. nk'ubu impanuka iraba ahantu, aho kugira ngo batabara abantu ahubwo bakihutira gufotora. Kugira ngo batabare n'umuntu babe bamujyana kwa muganga. Usanga ikintu bari kubanza gukora ni ukubanza gufotora. Nimurebe ibintu bibaye aha ngaha kugira ngo bihutire kuba batabara nk'umuntu, bagahera muri ibyo ngibyo. Cyril i Kayonza, reka ngushimire cyane kandi tubonereho dusuhuze n'abatuye hakurya hariya za Nyawera, za Ryamanyoni, za Nyagahandagaza, hariya bita kuri za video Rukara ku kimodoka, aho hose Igahina aho kuri misiyoni, no kuri Muhazi hariya ku mbuto z'amahoro. Mwese mukomere, ijwi ry'Amerika rirabatahije cyane. Cyril, ugira umunsi mwiza. Turabakunda cyane, namwe mugire umunsi mwiza, Imana ibarinde. Ku buhanga bw'ibyuma rero bambwiye ko umutumirwa wacu Dr. Albert Gakwaya ashoboye kuboneka. Albert, ikaze mu kiganiro muri Isanga hano ku ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane kandi basabye imbabazi, nagize ikibazo cya tekinike ntanamenye, ariko mbashe kuboneka. Murakoze cyane. Tugize amahirwe, iyo tutakubona ntabwo twari buze gushira inyota iyi insanganyamatsiko dufite, kuko tugutegerejeho byinshi.
usanze turimo kuvuga ku ruhare rw'imbuga nkoranyambaga mu myitwarire, mu mitekerereze, mu migenzereze ya muntu. Reka tuhera n'aho ngaho tukubaza, urumvise byose rero yari arimo kuvuga bimaze guhinduka, ariko ubundi kugira ngo imbuga nkoranyambaga zihindure imyitwarire biba byagenze gute? Niki kiba cyahindutse mu gutekereza? Murakoze cyane. Nsanze arimo kuvuga bisa nk'aho birangira, ariko ibyo yavugaga nibyo kuko ni ingero nziza, ko imbuga nkoranyambaga ni kimwe mu bintu byiza bitanga amakuru, umuntu atavunitse, bishobora gutuma umuntu nawe ashobora kugira ijambo. Harimo bamwe mu bahanga cyangwa se mu bakire bavuga bati kugira imbuga nkoranyambaga zabo bwite birusha kugira ingoro nshingamateka, kubera ko uvugira aho ushaka kandi ntagire n'ukuvuguruza, ntugira opozisiyo muri ibyo bintu. Ni ukuvuga ngo wivugira ibyo ushaka mu gihe ushaka, bikunezeza, bikazamura icyubahiro, bikanarema uwo wishakiye, uwo bita sefu, uwo bita umuntu ideyale, umuntu bakwita umuntu wiremeye, ushaka ko rubanda ruzakubonamo. Ni nako rero uwo muntu rero iyo abantu bamwubashye, wa wundi wiremeye, uhishe wowe nyawe, ufite ibikomere, ufite ubwoba, ufite ubushobozi bukeya, icyo gihe wowe nk'umuntu ubikoresha gutyo, twe tubyita inzira iganisha mu nzira yagutse, iganisha mu kugana mu biganza by'indwara zo mu mutwe. Ni ukuvuga ngo ni uburyo umuntu akoresha kugira ngo ahunge uwo yari we, afite ubushobozi ubwo yifuza kuba nka we. Mu yandi magambo, ndimo kumvikanisha neza icyo nshaka kuvuga, kuko buri muntu uwo ari we wese ashobora kuza akazinduka akiyita umwastronaute, akiyita umuntu uguruka ugenda mu bigendajuru, akaza akandika ibintu ku mbuga nkoranyambaga, abikura hirya hino ntagire umunyomoza, noneho akita n'irindi zina akandika, cyangwa se akaza akaba yatuka nka minisitiri, akamwitaho rwose, akamubwira uko ashaka, ndetse wa wundi nawe akajya amusubiza muri rya zina n'undi yise. Hari nk'abantu ujya kumva ngo gatuza ngo gahanga kananiye abagugunyi cyangwa biki, ugasanga noneho aratukanye, yise igitangaza, akoze wa muntu w'intamenwa, wa muntu uteye ubwoba, wa muntu ushobora gukora ibyo ashaka. Icyo gihe rero urumva ni icyubahiro yiremeye, ni ibyishimo bye, avuze ibyo ashaka igihe abishakiye, abantu barabyemeye. Ntibanabyemera gusa kuko nta n'ukundi banabigenza, nta n'ubundi burenganzira baba bafite, kubera ko kumushaka no kujya gucukumbura. Aho rero uvuze ngira ngo ni naho ruzingiye, aho kuba hariho ubwo budakumirwa, cyangwa se umuntu ashobora gukora uko abyumva, ntihagire inkurikizi z'ako kanya cyangwa se z'igihe kirambye zibaho. Ni nabyo bituma umuntu ashobora kurema undi muntu utandukanye nawe, yifuza uko abishaka, ndetse udafite naho, kuko n'ubundi buriya muri twebwe uko abantu bose bagiye baremwa, kereka baremerwa mu bantu babi, ugenda uremwa uwigishwa za kirazira. Na za kirazira rero murumvikana, ahangaha ntawe uza no kutumenya. Ndurumva muri kamere ya muntu yumvikana nawe ubwe na ya kirazira imubuza kumubwira amagambo mu ruhame, amagambo ashobora gukomeretsanya, amagambo aburira undi icyubahiro, amagambo ashobora kuvuga ibintu byose uko biri, kandi bibujijwe mu kuba byavugwa mu ruhame bitewe n'umuco runaka. Ni ukuvuga ngo rero ni ahantu bigenda bipfira, nuko umuntu kuri zirya mbuga, usibye kwishimisha, wandikaho ibyiza byakubayeho, ushobora no kubikoresha mu bintu bibi, ugatuka umuntu, ukavuga umuntu icyo batinyaga kuvuga, bya bindi abana bo biyemerera kuvuga, ugasohora ufite mu mutwe hameze nk'aho abana. Ndetse hari n'aho bigera bikabaho babandi bo bita les antisociaux, abishimira akababaro k'abandi, abashimira no kubabaza undi muntu, nabo bagira ubwo bakihisha nyine inyuma y'izo mbuga, ntizigize icyo zibatwara, wa mugani ntibibagireho n'ingaruka nk'uko bikwiriye kubagiraho ingaruka. Ugasanga nta kintu umuntu atinya, arahora ashimishijwe n'ibyo bintu. Bikazamura rero iyo ufite
ubwo burenganzira bwo kuba wabwira umuntu ibyo wishakiye, uburenganzira bwo kwiryohereza, uburenganzira bwo kubona amakuru igihe ushakiye, uburenganzira bwo kwandika ibintu ntagire ukubwira ngo ariko ibi wanditse ntabwo ari byo, wakoze ubuhe bushakashatsi, uburenganzira bwo gusohora ifoto y'undi muntu mwabwiranye nabi cyangwa mufitanye ikibazo ukaba wayikoresha mu bundi buryo, uburenganzira bwo kwitirirwa ikintu utari cyo, uburenganzira bwo gusohora ibintu bakabishima, uburenganzira bwo kuryoherwa. Icyo gihe buzamura ibyo bita ikigero kinini cyo kubyara intumwa twita intumwa zisembuye zikorwa n'ubwonko zitwa dopamine z'akanyamuneza twagereranya n'ibiyobyabwenge bindi ari byo nyine simbyita ibiyobyabwenge, ni ibihinduramikorere isanzwe y'umutwe nk'inzoga cyangwa se ibiyobyabwenge bibi bya bindi nka za heroine, kokayine bikoreshwa kugira ngo umuntu yibonemo ibyizere by'ako kanya biri ibyo bitari byo, ariko ibyishimo by'umurengera n'ibindi byinshi. Ndumva nabangarukiye aho ngaho kugira ngo mbabwire ukuntu ibyo bintu bigira intege, bigirira akamaro umuntu, ndetse kuko buri wese iteka ryose dukora ubuzima bwacu duhora dushaka ikidutera akanyamuneza, ikidutera gukundwa, ikidutera kugirirwa icyizere, ikidutera kubonwa neza. Niyo waba uri umuntu usanzwe ufite ubusembwa runaka bukunda no kugucika, hari abantu muzi ushobora kutamara nk'iminota 5 adakoze nk'akantu abandi bagaye, noneho akihisha inyuma ya cya kintu akaba yagikoresha. Ndavuga za mbuga zitagira abazikontorora, ariko harimo zimwe zikontororwa, ndavuga nka YouTube iyo ushyizeho umuziki w'abandi iragucakira, yo hari ikirombo cyita kigufata, na Facebook rimwe na rimwe mbona bagucakira, ariko izindi kenshi na kenshi ubona hari nk'abantu batukana rwose byeruye, bikamara n'umwaka, imyaka 2 cyangwa 5 ugasanga nta kibazo biteye. Ariko izo zindi zo nabonyeho wibeshya ugashyiraho ikintu umuntu yavuga turandenganije, ukabona barakugurukanya bagukuyeho. Mwarabibonye, hari umukuru w'igihugu gikomeye cyane ku isi batumbagije rimwe agira ibyago, urubuga rwe bararufunga, ariko ni benshi binabaho ndetse banabikoresha nanone mu ushatse kuvuga uwari perezida wa Amerika Donald Trump ngira ngo byaramubabaje cyane, bamera nka bya bindi byo mu Yehova bita ngo gutenga umuntu, bakaguhamagara ngo ngwino tugutenge, bakagenda. Yaragiye biramubabaza cyane, ariko urumva ahantu yabyirikaga akandika ikintu ashaka, akabwira ikintu cyose ashaka. Rimwe na rimwe benshi babikoresha kugira ngo bagire popularite, bagire amarayike, bagire n'amasondaje abanyapolitike, ariko hari igihe biba birengeje za kirazira tugomba kuremera abana twabyaye. Tugomba guhora turemerwa mu buzima buhoraho, kuko ku munsi uhoraho uko bihoraho iteka ryose tugomba guhora dushyira mu bikorwa za kirazira kugira ngo tubashe koroherana mu buzima bwo kuri ino. Ariko rero ibyo ngibyo urumva aho ngaho ntabwo biba byoroshye kubikuraho. Umuntu azenduka akagutuka mu rindi zina ntubashe kuba wamukurikira, kuko amategeko undi niyo adufasha kubahiriza za kirazira. Yego, reka ndumva nakererewe ngerageje kuvuga byinshi mu gihe gitoya, ndagenda mbijya mu mizi gahoro gahoro. Nta kibazo, reka dusubire ku mirongo ya telefone. Hariyo abantu babiri, hariyo Marcel Twagirayezu na Pierre Niyo. Duhere kuri Marcel. Marcel, ikaze mu kiganiro muri Sanga hano ku Ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane bwana Edi Rwema. Nitwa Mutagoma. Pardon, Geoffrey Mutagoma n'umutumirwa ndamusuhuje. Arakumva. Ndi Kigali mu Rwanda. Komeza. Ni ukuvuga ngo kuri poste mwanditse ngo ni iki cyakorwa kugira ngo imbuga nkoranyambaga cyangwa se imbuga ngurukanabumenyi nk'uko abarundi babyita zitazamira abantu. Nge ngira ngo ahubwo zatangiye kubamira, ahubwo wenda ikibazo no kugira ngo zibamire bagwe mu nda yazo ngo paka. Kuko iyo urebye uburyo zikoreshwa, nge nditangaho urugero. Nshobora kwemera kwigwa mu isukari kugira ngo mbone amayinite yo gukoresha, kubera ko uyakeneye cyangwa kubera ko wumva hariyo ako gatima karehareha. Agatima karehareha ni ukuvuga ngo iyo ntari kuri wireless cyangwa se wifi
nkaba ndi gukoresha interineti nkoresheje amayinite yasanzwe tugura kuri MTN cyangwa kuri Tigo, iyo ndi ahantu ntarabona ibyo byose ndanananuka, umuntu akabibona kuko mba mpangayitse. Aho naje kwibaza ahubwo ikibazo niba ari uburwayi ntabwo mbizi, kuko buhagaze gato niba ari uburwayi, kubera ko turi kumwe n'umuganga arabikubwira. Reka tumubaze. Bwana Gakwaya, wumvise ibya Marcel ukuntu bimugendekera iyo abuze interineti, ibyo wabifata nk'uburwayi? nabifata nk'inzira igana mu burwayi cyangwa se byabaye uburwayi burundu, kubera ko niba bigeze ubwo bigira ingaruka ku mubiri fizike, ni uko aba yaratangiye kugira ikintu bita dependance cyangwa se addiction, kuko aho bitandukaniye dependance na addiction mu mbabarire ni amagambo abiri abantu benshi bakunda kwiteranya, ariko muri psychanalyse na psychotherapie psychanalytique biratandukanye, kuko dependance yo ni igihe umuntu bagiye kumucutsa icyo kintu ugasanga agize ingaruka mbi nyinshi ku mubiri, harimo gutitira, kurwara, kunanuka ndetse no kumererwa nabi. Ndetse ariko yerekeranye na addiction ni uburyo bw'umurengera bwo gufata cya kintu ahubwo ukagifata bidahagarika, ukagikoresha ku buryo n'ubwo uzi ko bikugiraho ingaruka. Ndavuga nk'inzoga, kuko muzi ko inzoga zo zica utugirangingo two mu mutwe. Ibi ngibi byo bikaba ari ibindi bintu mu bitwinjiramo, mu bintu dusigaye dukenera cyane, tugiraho ikintu kimeze nka dependance, ariko noneho tukanabikoresha mu buryo burengeje ubuhagije, kuko noneho bigira ingaruka mbi zikomeye ku gitotsi cyacu. Kandi igitotsi muzi ko kigira uruhare mu kuruhura utugirangingo twiriwe dukoresha buryo utugirangingo two mu mutwe tunyuranye n'utugirangingo two ku mubiri ndetse n'ibindi bipande by'umubiri, kuko nitwo duhora twirirwa dushyira ibintu byose ku murongo, twirirwa dukora icyo bita gukora programmation y'imikorere y'umubiri wa muntu. Noneho umuntu ugasanga utuntu twose turikora automatically. Iyo rero twananiwe usanga harimo bimwe bitangiye gukora nabi, bikora byihuta cyangwa bigabanuka, bikaza gukora no kuri ritime y'umutima, bikaza noneho gutera ikibazo cy'umuntu gutekereza nabi, kuza kugira umunaniro, kugira icyo bita uko yaramutse kubi, kubana nabi n'abandi, kuza kutabasha gufata mu mutwe, gukurikira ibyo abandi barimo kumubwira, ndetse no gukurikira akazi uko bisanzwe. Urumva rero aho ngaho urumva ko aba yatangiye kwinjira muri dependance. Niba ataragera muri dependance, ubwo ngubwo ubwo ataranabizi ashobora kuba yaranageze no muri etape y'icyo bita addiction. Ni ukuvuga ngo neza biri ngombwa ko akenera turamufite kuri telefone. Reka tubwire uko bimeze, kugira ngo bishobora no gufasha n'abandi bashobora kuba bafite icyo kibazo. Atubwire uko bimumereye akurikije uko umaze kubisobanura. Marcel, wowe bimaze kugera ku rugero wumva wakabaye ubireka ariko ntibigukundire? Ubundi ni ukuvuga ngo nyirizina bijya gutangira, izi telefone zigezweho ngewe natangiye kuyitunga mu mwaka w'2010, ariko hakaba hari imbuga nkoranyambaga zitabagaho icyo gihe nk'izi za WhatsApp zije vuba. Noneho uko izi mbuga nkoranyambaga zigira hino, TikTok, WhatsApp, Instagram n'ama-Facebook, byatangiye bimpuza abantu. Nkumva ko niba ndi kumwe nawe turi kuganira nkasanga hari akantu kancitse, bitangira kumva njye na telefone twihagije, nta wundi nkeneye, ku buryo n'uyu muntu ampamagaye ndi kuri chat yagiye ubwiye ngo ndahuze, kandi nta kimpugije muri rusange. Noneho haba ubwo nicaye nkumva nshaka kwigomwa kuba ndetse gukoresha telefone, ariko bikanga nkayirambika isagonda imwe, ubundi nkaba ndagurutse, ku buryo ubwenge bwibuka aho telefone irambitse budashobora kwibuka aho nashyize ikiyiko, budashobora kwibuka aho ndambitse icyuma cyo gukata ikuto yo kurisha ku meza. Nshobora gushaka ikuto nkabura, ariko ntashobora kwibagirwa aho ndambitse telefone. Ni ukuvuga ngo iyo ntari online tous les jours, ushobora kubona ko hari ikintu cyahungabanye muri njye, n'uwo ari we wese akabibona, ariko ahanini njye mba nzi ikibitera, kuko iyo ndi online mba numva umunezero umubiri wose wuzuye. Nkihava gakeya nkonje ureba, mpita nkonja muri njye, ukabona ko hari ikintu gihise gihinduka, kuko
wenda nanyorohereje gusoma. Mbere nagiraga umuco wo gusoma ibinyamakuru nkanabigura, ariko kuko mpita mbyisangira online nkaba nahagurutse ubu ntabwo nshobora no gusoma paje y'igitabo. ngifashe bisanzwe ntagisomera kuri telefone numva ntabyo ndimo. Arabyumvise ni urwo rwego ngewe ndiho muri rusange. Bwana Gakwaya, ibi bintu bigeze he? uko mbyumva rero we yamaze kugenda bimbata gahoro gahoro, ndetse ubwo atangiye no kubivuga buriya nuko amaze kubikorera icyo bita depistage primaire cyangwa preliminaire. iyo we bwite analize we bwite amaze kubona ko ari ikibazo cy'uko niba bimutera ku kanyamuneza karengeje agahagije ibyo byishimo bikikora kumva amerewe neza, ndetse bigatangira no kumwinjiza muri za faze dukunda kwita de faze ziri grave muri depression, kuko mu bimenyetso bya depression cyangwa se icyo bita deprime ni ukuvuga ngo icya mbere ni ugucika ku bantu, gucika ku byo wakundaga, ukibera iyo ngiyo ukibandira n'isi yawe bwite, ndetse bikanakukura mu bantu. Urumva ko aho ngaho yatangiye kuhinjira. Igikurikiyeho sindimo gukora diagnostic kuko naba nibeshye, kereka twicaranye wenda nkareba n'andi madone yandi n'ikimutera kuba byihuse areba kuba adashobora kumara iminota ingahe, kuko hari iminota bisaba ko muri diagnostic cyangwa depistage bisaba ko umuntu bareba bati uyu muntu amaze iminota ingahe atarebye telefone cyangwa se atarebye interinete. None bikaba byavuga biti uyu muntu iyi minota ibiri atamaze atareba ibintu, ni ukuvuga ngo ya dopamine bisukwa muri systeme cerebral mu bwonko cyangwa reka mbaho urugero. Burya muzarebe iyo urimo kwigisha igikoko kuzagufasha mu buzima, cyangwa abatoza imbwa cyangwa se abatoza iki, ni urugero. Simvuga ko twese dukunda izo imbuga mpuza tuba turi nk'imbwa, cyangwa se utangira gahoro gahoro imbwa igakora ikintu nk'uko ucyifuza ukayiha akantu, icyo bita systeme de recompense, ukayihemba, wayiha akantu ikakarya, ubwonko bugatangira kuvuga ngo ariko uzi ko bya bintu bifite akamaro, igahita itangira gukora icyo bita kurema amasinapsi mashyashya, icyo bita plasticity. Ni ukuvuga ngo ni uburyo bwo kurema ibindi bintu izajya yibuka gukora nk'uko shefu wabyifuza. Noneho bikarangira ahubwo noneho byikora by'ubwabyo, kuko hari ibintu twitoza noneho bikazarangira byikora, kuko tuzi ko bizana akanyamuneza. Niyo ka kanyamuneza barekeyeho kujya bakakoha nk'akabombo baguhaga, ugasanga noneho warabimenyereye. Kera twigaga igare rikagutura hasi ukumva utasubira kongera kuryiga waguye, ariko wamara kurimenyera urebye umunyenga riguha n'ukuntu abantu ukomera mu mashyi bikagera, noneho ugasanga kurijyaho biragutera no kuritekereza biragutera akanyamuneza n'ibindi. Rero niho byageze. Ibyo ngibyo ni ibiri normal ababikoresha mu buryo bwa creative. Reka duse n'abamufasha kugira ngo twihute twakire n'abandi bantu. Twaho ngaho turahatinze kubera ko numvaga ko ari ikibazo abantu benshi bashobora kuba bafite. Ubu noneho kuriya uko wumvise ameze, niki yakora kugira ngo, kuko mu by'ukuri urumva ko arasa nkaho atifuza, yatangiye kubona ko ari ikibazo, arifuza kukigobotora. Yakora iki kugira ngo abigireho ubutwari, abigireho ububasha, abikore mu gihe yumva agomba kubikora, bye kuba ari byo bimukoresha? Ndamenya niba mwamubaza niba abasha kuruhuka amasaha angana iki. Marcel arakumva. Kuruhuka rero muranyumva neza? Komeza Marcel. Kuruhuka, ibijyanye no kuruhuka mvuze ko sinzi kuruhuka uko nabivuga, ariko iyo bigeze wenda mu masaha ine z'ijoro, kuko ubu nige simfunga connection ya telefone yanjye, ariko niyo nice nkumva message iraje mpita nyireba. Ubwo kwicura nshobora gusinzira saa 4:30 na 50 nkaba ndiciye, donc message igisona numva hari ubutumwa bugufi buje haba kuri ntuza, fa kumva message ije itandeba yariyo kandi nkayisoma nkanayisubiza. Yaho rero urumva nyine ni ibibazo, kuko ubundi mu byo nari kuza kuvuga harimo kuza kuvuga ko hari ibyakwirindwa haba ku bana no ku babyeyi ndetse no ku muryango w'abantu muri rusange. Hari ikintu gikomeye cyane cyitwa kuruhuka.
mbere yo kuruhuka ukirinda kureba kuri izo, mbere yo kuryama ukarinda kureba kuri izo mbuga nkoranyambaga byaba isaha mbere, kuko ibituzanira imbuga nkoranyambaga hafi ya byose ni ukuvuga ngo haba smartphone cyangwa se ekara n'amavidewo n'amateleviziyo, kuko ntabwo nazo zahindutse imbuga nkoranyambaga zizana ibyishimo n'akanyamuneza bijyanye n'izo nyine za rezo sosiyo ntuza social media. Noneho byose ukaba wabyirinda, kuko icya mbere duhereye ku by'umubiri harimo umubiri uba ukeneye kuruhuka byimbitse, ariko ntushobora gupfa kuruhuka warebye kuri zirya ekara nyinshi zisigaye zikorwa hariho akantu kitwa gatangira imuri z'ubururu. Izo muri z'ubururu zigabanya icyo bita umusemburo ugira uruhare rukomeye mu gusohora icyo bita melatonine ituma abantu basinzira. Za ekara nyinshi rero abantu benshi bazirebaho, icyo gihe umuntu ugasanga asinzira cya gitotsi kidafasha kuruhuka, biruhura ndetse bigorora, bifasha kwa tugirangingo kuruhuka. Ibindi ni ukurara iyo netiwaka ukigomwa rwose, ukagenda uyivaho gahoro gahoro, ukareba ukuntu wongera kugaruka mu isi itari isi yo mu kirere, mu isi utabanamo n'abantu, ahubwo isi y'abantu uhangana n'abandi, uwaforontana n'abandi. Ndumva ibindi turagenda tuvuga gahoro gahoro. Urakoze cyane Dr. Gakwaya. Marcel, reka tugushimire cyane kandi komera ugerageze gukurikiza izo nama kugira ngo ubashe kugira ububasha kuri telefoni yawe no kuyikoresha mu gihe uyishakiye atariyo igukoresha. Umunsi mwiza. Murakoze namwe, ibihe byiza. Ku murongo wa telefone Theophile Mugabo, ikaze mu kiganiro muri Isanga hano ku Ijwi ry'Amerika. Theophile, uranyumva? Theophile aragiye. Reka dusubire rero. Urabyumvise Bwana Gakwaya ko ibintu by'imbuga nkoranyambaga ntabwo ari ibintu bya hafi aha. Ndatekereza ko mu by'ukuri abantu benshi bashobora kuba bafite ikibazo nk'icya Marcel, ariko batasobanukirwa ko icyo kibazo bagifite, batarasuzuma ngo barebe babone ko icyo kibazo bagifite. Nibyo cyane, kuko nandi babwira nshobora hari igihe nigeze kugeraho mbona ko bimaze kugenda bimfata kontrole, bigiye kugenda bintwara umutwe wanjye utagifite ubushobozi bwo kubaho ngo ngire akanya burya kugira ngo ufate mu mutwe, ugire icyo uplanifiya mu buzima, ugire icyo ukora mu buzima, cyangwa se ugire icyo winjiza mu mutwe kindi, bisaba ko uba uri concentre. Iyo rero buri munota uba ufite akantu kakwibutsa, kagucana agatara mu mutwe ngo hari iki kimeze gutya, uzarebe nk'itetse, abenshi murabizi iyo utetse uzi ko ikintu gishobora gushirira, hari akantu kaba kakubwira ngo ariko reba tunga, cyangwa se kugenda uvuga utereka ndebe umuryango wanjye kudakinze. Aho rero nanjye nigeze kuhagera, nyuma nibwo natangiye kuvuga ntangiye gutakaza kontrole ku gice cya 50% cy'ibi ngibi. Hari benshi rero batazi ko ibyo ngibyo babigira, uti bigenda gute. Hariho abakurikira izo nkuru, kandi abakora utwo dukuru bashyiramo n'utubara twa tundi duhora duteka ryose tubyinisha, turyoshya, tunakurura, ndetse byibura nabo bashyize, ndetse n'ayo makuru bashyizeho akaba afite n'amatitere, ndavuga ngo titire sinzi ko umuntu yayita mu Kinyarwanda, n'udushushanyo tuziherekeje rimwe na rimwe dushyeshya, duherekeje n'uturingosho twinshi cyane, ku buryo kamwe gakurikira kandi ugasanga ikintu byishe cyane gikunda no kubaho muri diagnostique y'indwara zo mu mutwe cyangwa mu cyo bita trouble, ni uko utakaza nosiyo y'igihe. Umuntu agatakaza nosiyo y'igihe, ugasanga umuntu aravuga ntarangiza, umuntu waraganira akimerera gutyo ntazi uko aza kurangiza. Noneho nawe kureba kuri cya kindi ugasanga wataye igihe, ibyo wari uriho byagutakaje focus, ntukikonsantiye, kandi ibyo urimo kwiga, ibyo urimo gusoma ni byinshi bitandukanye binyuranye, bidashobora kuza kubona uko byiza kwinjira mu bubiko bwacu bwo mu mutwe. Rero hari n'abandi batagira icyo bandika, bakunda kwisomera gusa, abo bita ubwo abo ngabo nabo bita za intensive, abandi banabyuka nijoro, cyane cyane bikunda kuba ku batineja b'abadolescent, babyuka nijoro, abantu nk'ingimbi babyuka nijoro akajya kureba ibyanditse, warayitinze ibyo yakoze, ugasanga byamushyize no
ku mikorere y'umurengera yo kugira ngo ahore ashaka ikizatuma barayikinga, nibwo aza no kwimuka akavuga ati ubwo batakirayikinga reka ntukane wenda biri buze kuwugira. Ndibwira ko muza bagira akanisebya rwose kugira ngo bagire bagira icyo babivugaho. Turabigarukaho mu kanya aho ngaho. Reka tubanze twakire Innocent Tuyizere, ikaze mu kiganiro muri Sanga. Murakoze cyane. Uherereye he Innocent? Ndi mu Burundi. Ni igitekerezo ni ikibazo? Ni igitekerezo ariko ndetse n'akabazo gatoya. Nkomeza. Ku kintu kirekeye nuvuga nti ikoranabuhanga rya kino gihe byazanye akamaro katari gake. Akamaro karagaragara naho abahinga benshi bakunda nuvuga nti kwerekana ingaruka mbi y'iryo koranabuhanga zitandukanye, ariko usanga bidafashe kumbure kumvo z'uko iryo koranabuhanga bariko rirakora riko riratera imbere, rituma ibintu byinshi nuvuga nk'ubusuma buragabanuka, ndetse naho usanga ari ubundi busuma bwiyongeye, mugabo hari ubusuma busa n'ubw'abanuka dufate novuga nko mu nzego za leta, kubika amabanga y'igihugu. Byose rero bitari ikoranabuhanga riba rihari byose n'ibigenze nabi. Haba akabazo nari mfise nashaka kumubaza, yavuze byinshi yuko hari abantu bashobora kuba barahamuka n'ibindi, ariko araraba neza igihe telefone umuntu yoba ayikoresha nk'icyo kindi kintu cyose iyo ikoranabuhanga rikunze umwanya bayikoresha. Niko kabazo nari mfise nashaka kumubaza yuko uwo mwanya woba uhari igihe bifata, niba ari imyaka 20 cyangwa 15. Bakoze. Sinzi niba akumvise neza kuko jye simbashije kukumva. Nanjye simwumvise, sinumvise ikibazo abajije rwose. Ongera sa nk'wongera wigore usubiremo icyo kibazo Innocent. Ndamaje ikibazo nk'umuhinga kuri iki kirekeye kugira nuvuga iri hamuka mu mutwe. Cyo hamuka mu mutwe avuze sinzi ko iyo afite nuvuga igihe ntabwo yavuze ihahamuka, yavuze nko kuba ububata cyangwa se gusa n'utegekwa. nuvuga yuko hari igihe umuntu yakumbura igihe bishobora guhera bikamuvamo n'igihe icyo telefone mukumbura bakironse, sinzi icyo gihe cyaba ari cyo. ngira ngo aravuga ati ni ryari umuntu ashobora kuvuga ko yinjiye muri ubwo bubata? Ni igihe ki umuntu ashobora kuvuga ati yewe byarancikanye? Yego. Ntabwo muri ubwo bubata, muri iyo dependence cyangwa biza kugera no muri addiction, ni cya gihe udashobora kumara iminota irenga 5 utarebye, hatagize ikintu kigusukuma iteka ryose ngo urebe amakuru, urebe televiziyo cyangwa se urebe cya gihe ucika mu bandi bantu kubera ko hari ikiganiro cyangwa se hari iki. Cya gihe ureka gukora ibindi bijyanye n'iby'ibanze bikusanzwe bibaho mu buzima, wiyuhagira kugira gute, ukazindukira kuri bya bindi byose bizana amakuru y'umurengera cyangwa nawe ushyiraho bya bindi, hahandi uzinduka ugiye kubwira umuntu nabi ukibagirwa icyo wari ugiye gukora, bya bindi bikubuza gukora imirimo yawe ihoraho ya buri munsi, kubera ko watangiye kwinjira aho ngaho. Umuntu akwandikira ugatangira kureba izo mbuga nkoranyambaga ziza nyine, haba kuri telefone, kuri laptop cyangwa se no kuri televizori. Ndibwira ko ni ibintu ni byinshi cyane kuko hari n'ibindi byitwa kutaryama, kutabasha kuryama ngo usinzire amasaha arenga isaha irenze imwe kandi wari unaniwe cyane, ugakanguka ugiye kongera kujya kureba. Ni twishi bya bindi unayijyana no mu kazu k'ubwiherero kugira ngo wa muntu ukomeze umukurikire ugomba gukurikira. Ni ukuvuga ngo ababikora ntabwo babikorana umutima mubi. Hari ababikora bagira ngo biremere uwo uzakundwa, uwo atabaye we yifuzaga kuba we, ariko bikanga wowe ukaza nawe kubyitaraho ukabisoma. Harimo n'abantu rero bisubiriza ibibazo nk'uko nguko, noneho ugasanga byagiye bimutwara gahoro gahoro, byahindutse kimwe mu biryo akenera agapimo gatoya kugira ngo abashe gukanguka, abashe kugira icyizere, abashe icyizere cye bwite ndetse no kwizera ibyo agiye gukora.
Inosa urasobanukiwe? mwagize neza. Urakoze cyane rero, ugire umunsi mwiza aho mu Burundi. Yego namwe muri iki cyiza ngaho. radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Ikiganiro ni muri Sanga, turareba ingaruka z'imbuga nkoranyambaga na interineti ku bijyanye n'imyifatire n'imyitwarire ku bantu. Umutumirwa ni muganga Albert Gakwaya, turavugana ari i Bruxelles mu Bubiligi. Twarimo rero tuvuga ku bijyanye nanone n'imyifatire. Hari ikintu umwe mu bantu twavuganye witwa Seller yavuze cyo kuba umuntu yagira atya akabona hari nk'ikibazo, wenda nk'inyamaswa iteye umuntu cyangwa se umuntu barimo baramukubita, aho kugira ngo atabare akagira atya agafotora kugira ngo ahite ashyira ku mbuga nkoranyambaga. Ibyo ngibyo byo bisobanurwa bite mu buganga, mu buryo bw'imivurire? Ibyo byo mubisobanura mute? ntiriwe njya mu magambo arambuye cyane asobanura ku cyerekeranye n'imihindukire y'imikorere ya muntu. Ni ukuvuga ngo guhindura umuco wundi wakagombye kuba ugenda agana abandi, kuko hari icyo bita kugenda ugana abandi ubafasha cyangwa se uhangana na situwasiyo murimo mu buzima. Icyo gihe wowe ugashaka kugaragaza isura yawe no kuba wabaye ahabereye amahano atazigera kuba ahandi henshi, ni ukuvuga ngo uba watangiye guhindura imikorere isanzwe yo gutekereza k'umuntu uba mu bantu. Waratangiye kwinjira muri ya si yaremwe, iyo bita ku isi itari iyo mu bantu, icyo bita realite virtuelle. Ni ukuvuga ngo nabo aba hariya urakora ku buryo uhabahagararira, ariko ntuhabahagararire gusa, ukabahagararira nka ka kayirema nako kari ku butaka ariko kari muri ba bantu. Ni ukuvuga ngo uba waratangiye gutakaza nosiyo z'ahantu, za dimansiyo z'igihe urimo, noneho ukibagirwa ko nawe uriya muntu wakagombye kumufasha, ahubwo ukihutira kugaragaza isura yawe iri ahantu heza. Ni ukuvuga ngo iyo undi muntu muzima, nta muntu muzima ubundi ku isi wakagombye waremewe kuzigera aho atabasha gutabara, utagira ubutabazi muri we. Ariko iyi si ya none isigaye idukura mubona abantu bitwa abo bita muri Japani bitwa ikikomori. Ikikomori ni abantu baretse guhura n'abandi bantu kubera ko bibera muri ya si virtuelle, bibera muri ya si virtual reality, bakabona ibintu byose, bakajya guhaha nta muntu asuhuza, agatangira no gutinya abantu, bagatangira no kugira ntuza. Ndetse no muri covid natwe byatubayeho abenshi, usanga umuntu ntacyumva akeneye abandi bantu kuko hari ibihagije, ibyinshi abibona kuri ya mudasobwa, ibyinshi abibona kuri, ugasanga avuye muri ba bantu. Ni ukuvuga ngo yibera mu yindi si, ndetse binagusesha bisa cyane n'umuntu wagize icyo bita agahinda gakabije, agahinda gasaze, icyo bita twita depression. Ndetse ko numva agiye biba bidahagije kubyita agahinda gasaze, kuko uwo muntu acika mu bantu, akibera mu isi ye, agasanga yirira nk'ibintu bye bwite, ugasanga nta muntu yumva agishaka, ugasanga ariryamira akaruhuka, bakabyuka abandi bagize. Rero ibyo bintu ni uko nguko n'ubundi nabyo bigenda byirema, ku buryo uva mu bantu bo muri ino si ugatangira kwiyerekanira ibyo ngibyo, bizamura gratification ya sura yawe, biha icyubahiro n'akanyamuneza ya sura yawe, kuba werekanye bya bindi, kandi ntunagire n'ipfunwe ry'uko n'isoni y'uko wa muntu ashobora kuba yahatereye ubuzima cyangwa yashoboraga no gupfa, kuko ubundi iba ari trauma. Kuko muri trauma ubundi bwo nongeye kuvuga ihungabana, muri trauma ni hahandi umuntu aba yegereye urupfu, ubona ko rugiye kwita undi muntu cyangwa wowe. Aho rero kuba ubona ibyo ngibyo, ni ukuvuga ko biba byarishimye imirebere yawe y'abandi bantu ku isi, yishe icyo bita le sens de perception, yishe ibyo bita traitement, gutereta information no kuguhuza n'ubutaka uriho. Kuko hari igihe uba wibereye mu butaka bwo mu kirere, bwo mu ndoto, ndetse aribwo twita realite virtuelle, ndetse n'ubundi butaka buri nyabwo, ukasa nkaho ugenda nk'umuntu witwaga Narcisse, wagendaga yikundiye akasura keza, ariko agenda yireba
mu mazi agera aho araruhama. Sinzi ibyo ngibyo niba mubizi muri za mitoloji. Umuntu witwaga Narcisse ukunda kuva abantu bita narisisike babandi bagera gutyo. Icyo gihe umuntu yibereye mu yesi imubuza kuba mu isi nyayo yo hanze kugeza igihe bimubuza no kure igihe bimutereje ibibazo. Reka nyemerera twakire Daniel Mukwaje, ikaze mu kiganiro muri Isanga. Turabaramukije mutaramukize n'umutumire. Arakumva. Uherereye he Daniel? Cyemerereye ku mugabane w'Uburayi muri Finland. Ni igitekerezo ni ikibazo? Ni igitekerezo n'inyunganizi, hanyuma kandi nkabaza n'akabazo kumbure hari icyo nshaka kuvuga ku bijyanye na nyine n'ubuhinga bwa none, hanyuma kandi nongere mbaza akabazo uyu mutumire akazina tudakibuka. Yitwa Dr. Albert Gakwayo. Mpere ku nyunganizi, ubuhinga ngurukanabumenyi ku busanzwe uravye muri ibihe turimo nta muntu yobora gushima aho ibihe bigeze n'ukuntu budufasha. Uravye nko muri kahise ukuntu kugera kure twakoresha amakete canke ugasanga n'umuntu aracerewe kugera yaja, ubu ugasanga ariko umuntu akoresha umwanya kubera ibintu by'ubuhinga ngurukanabumenyi. Ariko kandi rero hari ibindi bintu nogaruka ko nko mu gwaruka rw'ubu, aho usanga umwanya munini tuwushyira ku telefone canke ku mamashini nyene. Nk'umuntu aho gusaba nk'amafaranga yo kurya, aho gusaba umugenzi yo kurya, aho bakamusaba y'amayinite. Ibyo twabibonye ku muntu byabayeho kare twahoze tuvugana. Hari umuntu usanga yibagira no kurya, ugasanga aho kurya araba telefone. Ibi rero nabyo ndibaza ko ari ikintu kibi kiza kivanga mu ibi by'ubuhinga ngurukanabumenyi. Hariho icyo nagomba guterera nanjye cambaye ko ibi bintu bya telefone nyene, hari ukuntu namara umwanya munini cyane ndi ku telefone nko mu masaha 28 ku munsi, ugasanga amaze nk'amasaha byibuze nka 15 mfite telefone ndiko ndayiraba canke narenga mbere wanashaka. Ubwo ni ukuvuga ko mu bindi byose wabisigiraga amasaha 9 gusa? Neza cyane kandi kabisa, wumve nyene ijisho sinakura ko, intoke sinakura ku telefone. Ntari ku telefone 9 harimo akazi, harimo kuryama, harimo gufungura n'ibindi byose. Niyo naba ariko nafungura telefone ndayifite mu ntoke ndaba akamesaje kaje nkasoma, wasanga umwanya munini ndiko ndawumara ku telefone. Birambangamira, ariko ko ntagira uwo mbaza ndiyumvira ntangira gufata iyo nshatse kugira ngo nkure telefone ndayiva impande, nahitamo kuyizimya. Ibi nabitangiye mu minsi yahera, rero areze nk'amezi 5 guco. N'ubu niko ndabigenza kugira ngo nsinzire. Ubundi byari byarananiye rero ni nk'inama ngira abandi byananiye nyene kubiheba. Telefone ubonye ikubangamira gose, uhitamo kuyizimya, kuko urumva uyize hafi yawe haje akamesaje uteza ugasoma. Kezize muri silence, niyo ushira muri library haje akamesaje uragasoma. Mubwo buryo rero usanga n'ubundi wa mwanya wo gumitakara. Hanyuma mvise akabazo nabwo kwariza umutumire rero, niko navuze mpereza ko umuntu akoresha telefone neza ku munsi, niyo yaba yakishuye sinacumvise kumbure naba nacerewe, ariko iyo koresha amasaha angahe ku munsi ku telefone ku buryo wizera neza yuko yakoresheje ubwenge bwiwe neza n'umwanya wiwe neza. Murakoze. Urakoze cyane Daniel. Ubwo arakumva, reka gusubiza. Daniel urakoze cyane ku byerekeranye no gukoresha telefone. Hariho abayikoresha nk'umurimo, hariho abayigishirizaho, hariho abayikoresha mu bucuruzi, harimo abayikoresha mu bintu byinshi mu bitandukanye. Abo ngabo ntawagira icyo bivugaho. Ikibazo gikomera kuko twabonye byiza byinshi gitangira, n'ibyo navuze nirukanka cyane ko naje nakereweho. Harimo byinshi byitwa kubona amakuru, kongera kubona inshuti, kubona amakuru menshi ku buryo bushoboka, nawe gutanga yawe, kwerekana ibikorwa byawe. Nta kintu cyiza nkabyo.
ariko hakabaho n'ubwo bwiza bwabyo, kuko iteka ryose iyo bitanze kuri izi mbuga nkoranyambaga twibukiranye ko harimo akantu kitwa asupe y'uko biba biri muri virituweli kandi bikagaragara kuri za mbuga nyine zinyuze kuri za telefone cyangwa se kuri za laputopu cyangwa se n'ibindi byinshi bigira amantuza y'amayekara. Ibyo bintu si ukuvuga ko kubikoresha n'aba ari ukubikonsirita, ari ukubireba, ahubwo kubigiraho ingorane ni cya gihe byo bigutegeka buri segonda ukaba udashaka. urumva ko hari abo bavuze uti iyo hari aho najyaga mbona akamesaje nkakareba, umuntu akwandikiye ubundi mu cyubahiro ni na byiza ko no kubireba, ariko guhora iteka ryose ubyutswa ukangurwa uhangayitswe no kureba mesaje no kubona icyo uza gushyiraho no kubona icyo uza kuvuga no kwihisha inyuma ukaza gutukana. Iyo uri umwansi sosiyale, uri umuntu ufite uburere bubi cyangwa se uri umuntu ushimishwa n'akababaro, naho ubundi biremewe ko umuntu akoresha iyo telefone mu gihe cyangwa ugomba guhamagara ukavugana n'uwo ushaka ukanamusura, kubera ko ubu ngubu nta bundi buryo bubaho bwo kuba wagira, ariko bitari ngombwa ko ugomba necessarily kuba wahamagara wa muntu nawe ya WhatsApp cyangwa se kwandikirana wa muntu, kujya kuri twa tuntu bibaye nk'indwara, kujya gushaka amakuru buri gihe, gusoma, kujya kumva YouTube, kujya gukurikira amakuru y'abandi wihishe buri gihe ugahora. Hari abo bita resitirizateur intensif, hakabaho noneho nabo bita depassif, wirera aho ngaho akaba afite konti ku rubuga runaka, akabaho ariko arukurikirana afite konsekanse, kandi abaho nka wa wundi utagira, nka wa wundi uhora yandika, wa wundi uhora atukana, wa wundi uhora ashyiraho utuntu, wa wundi bihora bibyutsa buri minota ibiri, buri munota, buri segonda agomba kureba telefone. Ndetse ushobora no kuba atwaye nk'ikinyabiziga akajya kureba, akatwara igare. Hari abantu batwara za Uber muzi cyangwa ugasanga arimo kugenda yandikira umuntu byanamusekeje kandi ari ku igare, ukajya kubona ukabona yikubise nko hasi, yibagiye ibyo yari arimo akabona yikubise nko hasi. Uvuga ngo aho ngaho niho byabaye bibi. Naho ubundi ibindi byose amasaha ushobora kumaraho uri ku kazi, hari nk'abantu bakora mu gusubiza telefone, akazisubirisha za mbuga nkoranyambaga. Nta kundi kuntu uwo muntu, ntabwo ari ukuba ko ari addicted cyangwa se afite dependance, ari ukuba ko we arimo gukora akazi. twari twabaye nk'abavuga ku ngaruka kubera uburyo twatangiye ikiganiro n'abagiye babaza tubifataho hirya no hino, ariko ndabona dusigaranye iminota 7 gusa. Reka twihuta turebe zimwe wenda mu ngaruka twaba tutavuzeho bigira n'ibyakorwa kugira ngo dutangire uyu muvuduko umeze utya, kuko biragaragara ko abantu bamwe bashobora kuba bafite icyo kibazo ariko batagisobanukiwe. Ingaruka wenda izo twavuze, ibi bitotsi twabivuze ukuntu byica ibitotsi, biriya bidufasha kubireba byica ibitotsi, ndetse no guhangayika kugira ngo ntuza umuhangayiko bigutera, umuhangayiko w'ukuntu mu minsi iri imbere uzaba umeze, bikagabanya ubukana bw'ibitotsi bijyanye byo twakagombye kugira by'amasaha 7 mu ijoro, ariko bigahora bitubyutsa kugira ngo tujye kureba cyangwa se tugire cyangwa se na twa lumière bleu tuza tukavuza icyo bita gukora wa musemburo witwa melatonine ugira uruhare rwo gukora igitotsi cyimbitse. Ibyo ngibyo ni imwe mu ngaruka. Kugabanuka k'ubukana bwo kwihangana ugakurikira ndetse no kwinjiza ubumenyi mu bwonko. Icyo ngicyo urumva biriya bintu byo guhora ufite tension umeze gute, utanasinziriye neza, byose birakorakorana bikazakubuza kugira icyo bita degré de tension ihagije ndetse na concentration, noneho no kugira memoire izafata ibintu ukabigumana, kuko iyo ufite amakuru menshi ahora kwinjiramo. Muzareba isomo burya rikozwe n'iminota 50, iry'abantu bakuru, abatoya ni iminota 30, kuko attention y'umwana iba ifite iminota itarenga 8, haribo abagira 5, noneho iyo umuntu mukuru ntigirenga 5. Kuvuga ngo iyo urimo kumubwira ntuwakagombye kurenza iminota 25 mu isomo nyaryo. Ubundi habaho ibyo bita imyitozo yo kumenyesha umuntu, iyo ngiyo ntibisaba tension. Urumva ari umuntu yaba yarabaye wa wundi uhora ajugunywamo ikintu cy'amakuru mashyashya, ibintu bishya, ndetse n'ibyo nawe ashaka gutanga concentration. Hari n'ibindi
kugabanuka cyane kw'ingufu z'ubushakashatsi kuko urumva utabaye konsantere ushakashaka ibyo uhita ukoresha ako kanya ibintu byose bikabamera nk'ibigiye muri diziramu ya kompiyuta bigahita bisohokamo byigendera ejo wakongera ukabibona ukabona biratangaje kuko utigeze ugira aho ubibika muri ntuza gucika kuba wowe nyawe ukumva wakagomba kwiremera undi uzajya wihishamo ukamera nk'umuntu uri muri cya burende bya biburende by'abarusiya mujya mubibona ariko iyo bagikubise asohokamo yirukanka isi yo hanze ikamunanira ariko iyo ari muri cya kintu ubona ari umuntu w'igitangaza ni ukuvuga ngo rero natwe niho bituganisha wowe wiremyemo umuntu utateye ubwoba uzi ibintu byinshi kubera ko ubyiba hariya ukabisohora kubera ko ubivuga neza ukagera gute bikanagutera n'akajyamo neza ariko wagera hanze mu isi yo hanze ugasanga ka kanyamuneza ntakugira nuko sinzi icyo wari ugiye kumbwira nanigira ngo mvuge mu minota ibiri noneho wenda tuze no kugera no ku cyakorwa kugira ngo abantu bagire bariho ukomereza kuri icyo ngicyo kugira ngo icyo abantu bashobora gukora kugira ngo bitangire umuvuduko biriho no kuba abantu bashobora guhura n'icyo kibazo ntibamenye mu by'ukuri ko bahuye nacyo. yego icya mbere burya nta muntu ukumenya wundi uretse wowe nta muntu ukumenya wundi uretse wowe ni ukubanza kwimenya ukavuga uti ubundi ko nashoboraga ibi kuki ngomba kubikora nihishe inyuma y'iki ukava muri bukiriya ukabanza gukora ku fesingi ikintu nyacyo ukabanza kongera gukontorora umurima wawe urimo kamere yawe urimo ubwonko bwawe urimo wowe ikindi gikurikiraho ni ukwiyumva byimbitse ukareba ukavuga utareka ibi bintu bigatuma wongera gukontorora igihe ubwo harimo wowe wongera kwigarukaho ukongera ukifata nsharije ukikontorora ariko hagakurikira noneho no gufungana na cya gihe ibindi ni ukureba ukuntu habaho uburyo bushoboka bwo kumenyesha abakiri batoya abana ko kongera kubasubiza uburenganzira bwabo bwo gukina bari hirya y'ibyo bikoresho kuko ibyo bikoresho bibamo amakuru nta muntu uyakontorora sinzi n'abantu mwajya kuri Google ngo ujyeho urebe wandike amakuru ukore definisiyo wenda ya karidiyoroji cyangwa se yenda ya psikoloji cyangwa se yenda ya radiyo umuntu baraza akabisiba akandikaho ibindi bintu iyo hatabonetse undi muntu ngo aze ngo bisibe ubisomye ako kanya yajyana amakuru apfuye ya wa wundi utarigeze avunika ajya gukora ubushakashatsi akaza akiyandikiramo we ibimuturutse ibyo bintu rero ni byiza ko tubimenyesha abana batoya kutabifata nk'aho ari inyandiko ntagatifu ibyanditswe muri biriya bintu ndetse ko biri ngombwa ko umuntu abasha kongera gusubira muri we ngo agire ubumenyi bw'ibanze igikurikiraho rero iyo umuntu mubona yafashwe ni ukumugabanyiriza bimwe bimujyanamo ikindi navuga ni uko na za leta zafasha abantu gukora amakirebe bagakora amakirebe yongera guhuza abantu bagahura nk'abantu bazimije nsigaye mbibona mu bazungu muri abanyaburayi bo bagahura nk'abantu batatse telefone bari muri ibyo bintu icyo gihe batangira gufetingana noneho agatangira no kubona ubushobozi bukeya asigaye afite mu miganirire ubushobozi bukeya asigaye afite abikura mu mutwe kuko akenshi iyo ubireba kuri Facebook kuri YouTube kuri Google kuri iki ukeka ko ubifite mu mutwe ariko ntabwo uba ubifite nk'uwabyize nk'uwabikoze kuvuga ngo uri umuntu akwiriye kwakira uko ameze naho ubundi urimo kubyandika nta hantu uzahura n'umuntu n'ubundi ntacyo uzabimaza kandi ntuba muri yasi ya virituweli ikindi cyakurikiraho ni ugusaba ko ku isi hafi ya hose ahandi benshi bagira ikintu cy'amakonseye de sante abantu bakuru biyubashye bafasha ababyeyi kurera urwaruka kurera urubyiruko wa mwana byoroshye cyane kugusuzugura wowe uri umubyeyi we ariko iyo ushobora kumbwira utari kubube binaniye tuzakuganiriza turi kumwe n'abandi ufitiye icyubahiro ko twese turabubaha icyo gihe bigenda byongeramo akantu ndumva icyakurikiraho ni ukugabanya amasaha aradufashe Dr Albert Gakwaya impuguke mu bumenyi bwa muntu reka ngushimire cyane umwanya uhaye ikiganiro muri Sanga nitwongera kugukenera uzatwitaba dukomerezeho murakoze cyane ari mwebwe ahubwo kugira confiance abitaba nshimire kandi namwe mwese inshuti mwakurikiye ikiganiro muri Sanga aho muherereye hose nshimire na bagenzi banjye Chang ubuhanga bw'ibyuma na Dieu Cyubahiro wamfashije kubagezaho iki kiganiro kuri mikro mwari kumwe na Jeffrey Mutagoma mukomeze kugira ibihe byiza.